Disi Nyambo wacu arababaje, Nyambo wacu ateye agahinda. Ese guys, murabona Niyori adahemuka birenze? Ese murabona Niyori adahemukira Nyambo? Guys, nimba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Vinke Empire, ndagusaba kugira ngo usige subscribe hasi aho, kugira ngo ujye ubona behind scenes zose za filime yacu Ibanga. Ese guys, kubona Niyori ari kwanga no kwemera ikosa yakoze, ese urabona Nyambo arakomeza kumwingingira ibintu yakoze ngo abyemere? Ese guys, kubona Niyori yareye Karungu ngo ntabwo aremera ikosa yakoze, ese Nyambo arakora iki? Guys, turabizi ko mukunda Ibanga. Ese wowe Niyori wamugira ihe nama? Ese Niyori aremera ikosa arisabire n'imbabazi, cyangwa se Niyori arakomeza agigire areke kwemera ibyo yakoze? Guys, Niyori turabizi ko yaturumbiye, ariko murabizi ko Niyori nubwo aturumbira akunda Nyambo, aba ashaka kugira ngo amushimishe, ariko uburyo anyuramo ntabwo bwatuma abasha kumushimisha. Guys, turabizi ko na Nyambo akunda Niyori wacu, ariko inzira bose banyuramo ntabwo zihwitse. Ese Niyori mubona atahemuka birenze? Guys, nimba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, iyi niyo channel yonyine ikugezaho behind scenes z'ubwenge, niyo channel yonyine uboneraho utuntu tumeze neza, utuntu ndetse twengetse. Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagushimira wahisemo neza, ndetse nimba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ndagushishikaza kugira ngo usige subscribe, kugira ngo nawe ujye ubasha kubona behind scenes zose za filime yacu Ibanga uko bwije nuko bukeye. Ese guys, tubaye tuganira kuri filime yacu Ibanga yasohotse uyu munsi, ese mubona Niyori yagakwiye kwitwara kuriya kuri Nyambo kandi azi ibintu yakoze? Ese mubona Niyori yagakwiye kugenda kuriya kandi azi ko amafoto yose aba ari kuyakora ari kugira ngo ashimishe Nyambo? Ese ntiyamubwiza ukuri? Guys, turabizi ko Niyori akunda Nyambo by'ukuri, nubwo aba ari kubikora ntaba ari kugira ngo ace inyuma Nyambo, turabizi ko aba ari kugira ngo ashakishe uburyo yashimisha Nyambo. Guys, turabizi ko Niyori nubwo anyura mu nzira zidahwitse akunda Nyambo. Ese guys, wowe kubona Niyori yagigiye, ese Niyori araza gukora iki? Ese Nyambo we muri kubona arongeraho iki? Niyori se aremera ikosa, cyangwa se Niyori arakomeza agumana ibye? Guys, Dete we ararushenye, birarangiye. Dete we akazi karakarangije. Ese Dete we mubona ibyo akora hari inyungu zirimo? Ese Dete mubona ibyo akora hari ibintu bimwungura birimo? Guys, ni muri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe, cyangwa se ukaba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe nugenda udakoze subscribe, kugira ngo nawe ujye uba wabasha kuba wabona behind scenes zose zivuga kuri filime yacu Ibanga umunsi ku munsi. Guys, ndagushishikariza kugira ngo ube umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndetse ndagushishikariza kugira ngo ube waba umunyamuryango wa filime yacu Ibanga. Kandi ikintu cya mbere kiba gikenewe ni uko watanga igitekerezo cyawe kuri filime yacu Ibanga, kugira nawe ube wabasha kuyigiramo uruhare uko bwije n'uko bukeye. Kandi guys, murabizi ko tubakunda, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tube twaganira kuri filime yacu Ibanga, kandi filime yanyu Ibanga. Guys, munabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turi gukorera. Kandi niba uri umunyamuryango wahisemo neza, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire. Nawe wakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ndagushimira wahisemo neza, uri umuntu w'intwari. Kandi guys, niba ukunda Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wagira Niyori inama ku bikorwa by'abari gukora umunsi ku munsi. Ese Niyori arasaba imbabazi, cyangwa se Niyori ko tubona ko yagigiye arareka gusaba imbabazi yikomereza inzira ze? Ese Nyambo we niba musaba imbabazi arazitanga, cyangwa se Nyambo nawe arakomeza inzira ze? Guys, murabizi ko tubakunda cyane, murabizi ko tutizinga amagambo, ibikorwa nibyo byivugira. Ndagusaba kugira ngo usige subscribe cyangwa se igitekerezo cyawe ukigira Niyori cyangwa Nyambo. Kandi ni muri umukunzi w'Ibanga, ntagutindiye, twongere duhure ku yindi episode ikurikira filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'intwari.